nyuma yo guhomba icyari kudufasha cya mbere twagize Imana twunguka igitekerezo cy'icyadufasha cya kabiri. Uyu wari wo mwanya wo gushaka iyo email ya Yannick rero. Email turamutse tuyibonye turayigezeho bahita bamureka. Ahubwo ikintu gisigaye ntabwo twayigeze bahita bamureka ahubwo n'iki numva kimwe mu biradufasha mu gutangira tumenye none nk'ibyabaye muri rirasho yari yagiye kuko nituza yari yagiye nituza yahuye nabo email rero nituyibona dushaka gusanga wenda abantu bahamagaranye iyo makuru ibiki n'ibiki babizi biba byisevinga kuri email yo bitisevinga kuri sim card yo shyizemo iyo option ya email tukabireba tukareba uwo Queen ntitumuzi ari ubwo muzi Queen tukamureba wari we tukareba nimero ze tukareba abantu bamuhamagaye muri ayo masaha ko ndibuka ejo yagiye yakira amatelefone menshi ariko ntiwamenye ngo naye kuko telefone aka kanya uzi uko byagenze nyine mu mbabare kabisa nayo sorry ni umujinya bimurishe so tukareba ibyo byose tukabikurikiranya bikadufasha kuba twakurikirana tukamenya se kuko ntitwajya kuvuga ngo umuntu ngo tugiye ngo kuvuga ko arengana ntituzi ibyabaye ntituzi koko niba yarabikoze cyangwa ngo tujye kuvuga ngo umuntu ngo ntago ngo arengana ngo kiramuhama tutazi ko bimeze ariko ikintu numva amakuru twasanga kuri iriya email nimero ibiki n'ibiki byose dufite uburyo twagenda tumaze kuko reguriya n'ikindi kibazo umuntu ni inshuti yacu ariko ntituzi izindi nshuti ze rero kuri email ngiye ndumva twabisanga je niko byumva twumva iyi email ikenewe siteri ikibazo birumvikana pe email ni ikenewe nabyo nari ndimo ndakubwira tu email ni ikizibiti cya mbere pe cyahita kiziba icyuho cya bino byose ahubwo ikibazo moga urumva tubibona kuko pe ndi gutekereza email ubundi yakagombye kubira imwe telefone twayibuze email handi hantu kandi ntago banatuma tunamwigira ahantu ari pe hari ahantu email ishobora kuba yanditse nka he ubwo ushobora kureba no kubikuta munsi ari byo ngiye ikintu numva rero dufatanyiriza hamwe dushakisha inzu yose dushaka ahantu haba hari email ariko twahabura hari ikintu nekereje kuko nanjye email yanjye ntago ari njye we yifungurije nanjye umuntu yarayimfungurije anyohereza agapapuro na password n'umubare w'ibanga wabona nari ko byagenze ahubwo tujye muri documents murabyumva mute tujye muri ni ya sifu cyo kureba usenga ngo uri murambuza cyo usanzere ari mu biki usenye yashyize ari marandebera no mu mufuka wanjye sifu izo blague zawe nawe email yabaye ikibazo kuyibona byaradutunguye kubona tumaze imyaka tubana ariko hakaba nta muntu n'umwe uzi email ya Yannick tugende tubaze umu agent yaguraga amayinite ku muhanda bidufasha iki amayinite ntabwo yagura kuri email Nyabere yanditse wose usanze yari yanditse nari ngatekereje ko akantu kagakora ariko kuki mutaba muri kwemera ibintu byacu gahe gura na gazo rebe bagiye mwemera na gazo rebe mu nda je gazo na naye musanze ibi Niba Ordena kinadufasha
Turasimbuka tutazi nini. ariko ubundi reka mbabaza Iki? Yannick icyaha kiramutse kimuhamye muri gereza yamaramo imyaka ingahe? 25. Arya naryama ariko? Yego. Harya imungu araryama no kuri sima. Sha tugire dushaka iyo email kabisa. Mwana kumara turaza kubisabira. Ziva. Ndebera nza. Uzuko neza akabigase ko nk'akeza. Nyibonye mu isogisi mwavuga iki? Je nawe ukivuga. Isogisi wakwandikamo numero gute? Ntabwo aryambara se. Ese abantu ko bayisha ama email yabo. Kwase iryo ni irye kari ryanjye. Ariko ubundi turimo turanandushwa n'ubusa. Ibintu byose turi gukora nta kamaro. Mwicaye mbabwire. Hari igitekerezo ubonye Mwicaye mbabwire. Muzi ikintu ndi kubona? Turimo turashakira ibintu aho bitari. Email turi kuyishakira aho itari. Ninde undi gushakira itari? Nanjye ndimo, ariko nawe uri mu bari kuyishakira aho itari. Reba nk'ubu nagufashe uri gushakira mu rukweto. Wowe nawe shakira mu isogisi. Ndabizi nyine. Nukubera twese ntabwo turi kwitana ba mwana hano. Nukubera kutumva dushakisha ahantu hose email yawe. Wowe ntiwashakiraga nko mu isafuriya. Ibintu nyine bitava muri email. Mureka ahubwo dutekereze tuti ahantu hava email ni henge. Mureke mbaye igitekerezo ati ahantu hava email ni he. Ni ikihe? Sifunga batubwire. Tungurana ibitekerezo nyine. None se ndabaye igitekerezo bivuze ngo nuko ngurana ibitekerezo njye mbabwiye ikintu tukige twumve rero byabo. Ngaho tubwire tuti. Njye ahantu hambere numva hava email na ahantu yaba yaragiye gusaba akazi. Kandi niko nari muzi nta kazi yari afite. Urumva aho ngaho wavuyemo. Cyari igitekerezo. Kuko iyo bagiye gusaba akazi batanga email. Ndabyibuka. Ikindi akenshi bagiye kwiyandikisha mu makipe ya football ibiki naho babasaba email. Wigeze ubona Yannick akina football? Hari nabo byo nivyo nari kukubwira nyine. Nivyo nari kukubwira. Sibyo? Handi haba ari nkahe ku ishuri. Ku ishuri Yannick ndumva yaragarukiye nka za primaire ku ishuri. Icyo ari byose ku ishuri ryabo ntabwo yahize email zitaraza, yahize ibintu bya email bitaraza. Sasa rero ngubu handi namwe mugende duhana ibitekerezo. Ese reka nkubaze. Nta mishinga y'abazungu yigeze ajyamo? Avuga n'inda wabimenyara ko nanjye kuva igihe cyose twamenye ni ndabizi n'ibyo ugiye kumbaza ntabwo nigeze mbimubonamo. Turamutse tubimenye rero ko yabigiyemo, hari ahantu hari ukuntu utanga email bakajya bakoherereza ndetse n'amafaranga n'ibikinisho. Ngenda byibuka mukuru wanjye bajyaga bamuha amasume n'ibikinisho akoresheje email. Ikibazo rero bitwara nicyo kibazo. Ahandi hantu email ikoreshwa kugura umuriro usugu bawuguramo bagati bakoresheje email. Simbyibuka ko kwishyura n'amazi nta bya email kugira iki byose na email ahubwo. Ariko ahantu Yannick yaguriye telefone uranaga rero bamufashe gushyiramo email. Urahazi se? Mitonde agatekerezo mu gute. Nta kuntu twabaza Jire ko ari umuntu wakundaga kumufotora bwihishwa kandi ko muzi ko uyu muntu yashaka guha amafoto yawe ngira data karite ayohereza kuri email. Ahubwo Jire hanyuma turamubona dute ko nta nimero ze dufite? Ikibazo mu kindi twashakaga email none uwo twakayibajije nta nimero ze dufite, ariko nk'uko babivuga nawe ubura umumaro.
ase ko turi mu gihugu kimaze gutera imbere ni ngombwa umuhamagare kuri telefone gusa wamuhamagare kuri WhatsApp cyangwa Instagram kuko nta muntu wagufotora. Yego rata. Kizo buryo bw'amashusho. Mamagara audio. Ndiyo ni igenda neza internet dachi. Nzo tumuzi nani. Kinza gacari. Allo? Bite? Jire salamu. Sawa. Salamu biki. We Yanika agiye gupfira muri gereza ngo salamu. Salamu ngo bite Yanika agiye gupfa. Wambije email kari byo tukugusabye byonyine. Ji. Bite? Umeze uteze? Izindi nta kibazo kabisa. Sha nyine hari akantu twashaka kukubaza. Baza ndagusubiza. Niba wadufasha ntago tubizi. Ariko turabyizeye neza kuri budufashe pe. So wajya gufotora Yanike? Yego kabisa. Kandi urabizi ko wajya guyamwoherereza amafoto unyujije kuri email ye. Oya nakundaga gukoresha WhatsApp. Email yo rwose ndumva nta niyonse. Ariko kubera ko yakundaga kuririmba nta kuntu muri bio ye ya Instagram haba hatarimo email ye. Gende murebe. Sawa. Jimmy. Mbwira nsomera. Rugamba. Yanike. Nayibyiri. Nayibyiri. Canaka. Ntago hazamo se Arubaze. Baze. Gmail n'ubundi. Akadomo. Password iravahe rero.